Ako sirebona ndi umwana. Gute se kandi? Urifashira rero, urancuritse ngo dukore, ngo simenya, ngo itsinda, ngo dusengere imigozi imwe, none uri hariya guseka n'uriya mugore. Noneho ubu nyine wakoze indi team. Muri make ushaka ko dukora Ariko team yanjye Keza. nawe ugakora team yawe ye nawe Keza, nawe. Gusekana n'umuntu uri mu rugo ni ikibazo? Nibyo bisobanura se ko navuye muri team yawe? Sere. Come on, ntabwo nigeze mva muri team yawe. Unsanze hariya ndi gutora umuceri, turatetse. Kecapu ngo afite abashyitsi, sinzi abo ari bo. Unzanye nk'iy'agatera umpurutuza gutya. Afite abashyitsi? Ese ubwo nk'iyo nkubita hasi byari kugenda gute? Ubwo Havamo se nk'iryinyo ariko nawe cyangwa nawe urwara. Nawe ishyire mu mwanya wanjye. Ubwo se utubonye turi guseka na Kecapu, nta kintu hakeka? Erega guseka buri gihe ntabwo bisobanura ko abantu bishimye. Hariho n'igihe useka ugira ngo uyoboke ibiganiro by'uwo muntu uri aho ngaho, kugira ngo umenye amakuru y'icyo ushaka. Nese amakuru tuzayabona gute? Nese nubwo turi muri team, ugira ngo tuzarwana intambara tudafite amakuru? Nitutamenya ubu bwoko bw'urugamba tugiye kurwana, se tuzamenya turwanisha ibihe birwanisho? Mbese Ariko ubundi wagira akubwiye ko ari kwigira abashyitsi umwana. bagiye kuza hano? Ntabwo yigeze ambwira. Yambwiye ngo nimufashe gusa. Buri uko ndi bukomeze kumufasha guteka, wenda aragera aho ngaho aturitse abimbwire. Reka guhiga ishyamba ni ukuri bose. Mbese nijya hariya nkiterera hejuru, nibwo ndi.